Iri hehe? Iri hehe? Yinyereke, yinyereke, iri hehe? Wayishatse se? Nayo nazanye, nayo nazanye. Wayizanye. Iri hehe? Turi abanyamakuru, Iri hehe? mureke Eh? tuvugane. Ngo nguki? Mwe muvuye he? Ni ibiki ngo bya Iragiye, igiye hehe se? Se, Iragiye. iragiye. Ubu se iri Urayimbaza hehe? se? Iri hehe? Mbaza icyanjye. Sinayizanye. Se mutarwana. Sinayizanye. Mbaza icyanjye. We mbwira ko Njye kiriho. Iri hehe? Iri Cyawe. njye ndayishaka. Namuye Ariko se njye n'agashyi ngo yagiye, turebe we. Ndahamagara Ndaburi no n'umugabo. kuna. Iri hehe? Byagenze Iri hehe? ute? Hano Iri byagenze hehe? Oya, na Iri hehe? wana Yesu we, noneho ndumva. Oya, muri iki mwebwe, muri iki? Turi abanyamakuru. Mwe muri iki? Turi abanyamakuru. Mumumbarize niba ntayo nazanye. Urayimbaza Inyi se ninyi ninyi ubundi. Mumumbarize. Ninyi ninyi. Ntabwo wowe twabikoze. Twabikoze. None se ntabwo nari nyifite? Naguhamagaye. Nyine mwakoze Iri ibiki? hehe? Eh, Iri Mwakoze hehe? ibiki? mbaza ibyanjye. Iriho singiyi. Iri hehe? Iri hehe? Iri hehe nyine? Iri hehe? Iri hehe? Irebe, reba, iri hehe? Yaje, dusanzwe dukorana, urumva njye nikorera. Uriya ntabwo ari chéri we. Abagabo hano muri iyi nzu yanjye. Ni ninde Dukora se? ibyo dukora, ntari kumbaza ngo ibyo yabibuze. Njye se nshinzwe kureba ibyiwe. Oya. Nayizanye. Ndajyana iki? Ndajyana iki? Birandeba se? Ndajyana iki? Ndaje nze. Ndajyana iki? Ndajyana iki? Njye naguhamagaye. Wowe ibyasi ubifite, wowe icyasi ugifite, wowe icyasi Nyine se ugifite. nimba gifite urambaza. Wowe icyasi ugifite. Ndagifite nyine. Nawe yaba urayifite. Iri hehe? Iri hehe? Yinyereke, yinyereke. Amafaranga Wanyishyuye, ma. ma amafaranga yanjye n'ibyanjye Mutarwana. n'ibyanjye byose ibyanjye Amafaranga se ko ubifite. nayo. Bibiri ngaho uwo mugore Intebe icyari napfundura. kuzana. Umugore. Uwo mugore napfundura. Umugore watujyaniye iyawe. Umugore napfundura. Kumbaza ngo ibyawe, Yesu we. Banywa iki? Iyi ni imwe yanjye se? Ntabwo nyicumbikiye, nawe icumbitse hose ngomba kuyirukana. Iyi ndaya ntabwo nyikeneye. Ntabwo bizongera pe, dore ngiyi ntabwo. Reka turebe ni inyi yaje, reka turebe. Yaje pe. Oya, bihorere mugore, iriho, yaje, ngiyi yaje, yaje. Umva se. Yaje, yaje. Urabaha uyu basambanye aje Mwihangane kumena twumve batubwire. Ibintu biri muri Bibiliya, riri mu Gutegeka kwa Kabiri. Yego, nsomera Gutegeka kwa Kabiri umurongo. Mu Gutegeka kwa Kabiri, ahantu ampaye ndi kubona yashyize akamenyetso, haranditse ngo: "Muri mwebwe ntihazaboneke ucisha umuhungu we cyangwa umukobwa we mu muriro, cyangwa ukora iby'abapfumu, cyangwa ucisha ibicu, cyangwa se umupfumu cyangwa umurozi." None hari n'ahandi yashyize akamenyetso ndi kubona yashyize, ni mu Kuva, haranditse ngo: "Ntuzemere ko umurozi abaho." Nibyo ndi kubona byanditseho. Kumuca inyuma ndabimubwira, nawe nguyu mumubaze. Ni kubera icyundi wamucaga inyuma wowe ubundi? Umva, njye reka mbibabwire ukuntu njye kubera n'icyubahiro njye nciye bugufi, nabyumve, nabyumve. nawe aramwenyura. Ntabwo njye nzongera kumuca inyuma pedo, nabyumve. Kuki ubabaza koko uno ukuntu ari mwiza koko? Njye Yes, ubu tuvugana amaze kugera hahandi, ndabona hari n'abandi bantu. Reka mbabaze uko ikibazo cyifashe muri makeya. Hano byagenze gute? Numvishe ngo igitsina cyabuze, mwa bagabo mwe. Igitsina? Ngo igitsina cyabuze pe. Igitsina cyande? Igitsina cy'umugabo wagiye kurongora indaya. Ntabwo bari gusakuza se? Ye, nabo bari gusakuza, nta bandi. Ko biri kugusetsa? Umva, natwe twumvishe ngo igitsina cyabuze, reka umugabo cyavuyeho nyakuvaho. Buriye hehe se? Cyaburiye he? Cyaburaha muri iyo nzu. Mu nzu yari kumwe nande? Ari kumwe n'umubebi. Abantu bari kutubera. Cyangwa muri kutubeshya yandi? Ntabwo turi Bya kubabeshya rwose, namwe ni mubyiyumvire, murabyumva. niba bari kuburana gutyo. Eh, Yagikase cyabuze mu buhe buryo? Ubwo nyine baryamanye, ngo umugabo agiye kurasanga ntakiriho. Eh. Nibyo. Nawe. Umva, byatuyobeye, nanjye nari mpari, byaducanze ngo cyavuyeho neza neza, ngo umubebe yakijyanye. Umva, byacitse, byayobye. Byatangiye uhari? Yego, ko byatangiye mpari, umva bimeze nabi pe. Eh, Indaya se koko? Umva, ni indaya, ni indaya rwose pe. Eh, Wabyiboneye? Nabyiboneye pe. Ntabwo nayizanye, ntabwo nayizanye. Nimba wayizanye se? Njye ntabwo iri hehe? Iri hehe? Yinyereke, yinyereke, iri hehe? Wayishatse se? Nayo nazanye, nayo nazanye. Wayizanye. Iri hehe? Turi abanyamakuru, Iri hehe? mureke tuvugane. Ngo nguki? Mwe muvuye he? Ni ibiki ngo bya Iragiye, igiye hehe se? Iragiye. Ubu se iri hehe? Iri hehe? Mbaza icyanjye. Sinayizanye. Se mutarwana. Sinayizanye. Mbaza icyanjye. We mbwira ko Njye kiriho. Iri hehe? Iri njye ndayishaka. Ariko se njye ndahamagara ngo yagiye turebe we. Ndahamagara Ndabure no umugabo. kuna. Byagenze ute? Hano byagenze ute? Oya na wana Yesu we. Noneho ndumva. Oya, muri iki mwebwe, muri iki mwe, muri iki? Turi abanyamakuru. Mumumbarize niba ntayo nazanye. Inyi se ninyi ninyi ubundi. Mumumbarize. Ninyi ninyi. Ntabwo we twabikoze. Twabikoze. None se ntabwo nari nyifite? Nyine mwakoze Iri ibiki? hehe? Oya, Iri mwakoze hehe? ibiki? Mbaza ibyanjye. Ibyawe se wese ugifite kiri he? Mwakoze ibiki njye nshaka kumenya. None se kiriho? Kiriho nyine. Nawe wese ko kagifite? Kagifite njyewe yagiye hehe? Igiye hehe? Ni iki ni iki? Igiye hehe? Ni iki? Igiye hehe? Igiye hehe? Igiye hehe? Ariko igiye Igiye hehe? Inuza yanjye we ari hehe? Akashaka kwiru. Njye ndahamagara n'umugore wanjye. Ugiye he? Wahamagara wenda wabona nawe. Ntabwo ntabyo twakoze. Twabikoze. None se nayo nari mfite. Sawa nyine. Igiye Mbaza hehe? icyanjye. Iki se wowe? Ibi bintu ntabwo nabyumva. We ntabwo nayi iki se? Mwese muri mu biki ubundi? Turi abanyamakuru. Byo byagenze gute? Twe tuba kugira ngo tumenye ko byagenze. Ni iki ni iki yabuze? Ubundi wabuze iki? Irebe iri he? Ngaho yinyereke. Ni iki wabuze? Yinyereke, yinyereke. Igiye he? Iki wabuze? Iki wabuze? Igiye he se? Iki wabuze? Uyu mugore rero arandoze. Arayitwaye se? Ntabwo yamamagaye? We ntabwo twavuganye kuri telefone. Twavuganye uza gukora ibyo agombaga gukora. Ntabwo twabikoze. Ntabwo twabikoze. Bangaba. Byagenze ute? Yizane. Mutarwana, mutarwana, mutarwana. Washinzwe iki? Yewe. Mumbarize. Dore nguyu mumbarize. Ntabwo yari iriho. Singiyi. Iri he? Iri hehe nyine? Iri he? Iri hehe? Irebe, iri hehe? Byagenze ute? Byagenze ute? Kuyibaza ndari. Si wese se twari turi kumwe. Si twabikoze. Si twabikoze. Wajije ngo tubikore. Twabikoze uramba. Ihangane gato. Yego sheri. Alo. Ari guhamagara sheri we. Ko nubwo ari guhamagara sheri we, sura ntabwo ari sheri we. Ntabwo ari sheri we. Sohoka, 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 sohoka. Sura ntabwo ari sheri we. Vano, vano, vano. Vano. Sohoka. Ntabwo ari sheri we. Ntabwo ari sheri we, ntabwo ari sheri we. Jewe umuntu yaje dusanzwe dukorana. Urumva? Njye nikorera Sura ntabwo ari sheri we. abagabo hano muri iyi nzu yanjye. Ntabwo ari Ninde Dukora se? ibyo dukora ntari kumbaza ngo ibyo yabibuze. Yesu ashinzwe kureba ibyiwe. Yabuze ni ibiki nibyo dushaka. Ngo ni niba ari gahunda yiwe numbaze. Bya bindi by'imbere nyine bakorera. ni indaya. Ariko ndayijyanye. Ngajyanye iki? Arayijyanye pe. Oya. Umugore w'indaya sinzi arayijyanye ntayiriho. Ntayiriho. Ntayiriho nta n'iriho. Vano, vano. Aranayijyanye be. Byagenze ute? Ni umugore ari hano njye Oya, ngwino. ni umutekano muke bateje. Mumamagarize, mumamagarize. Niba umugabo yaje gukora ikosa mu rugo rutari urwe, Inuza yawe nyine arayijyanye. akaba arimo arataka ngo bamutwaye Ntabwo ari ibikoresho. ikofi. Arayitwaye, arayitwaye, urayitwaye koko uva mwana urayitwaye. Ngo ni ikofi ngo bamutwaye. Ikofi. N'igitsina aragitwaye koko pe. Arayimutwaye. Igitsina yagitwaye mu buhe buryo? Wowe nyibwire. Igitsina ukuntu yagitwaye ngo bari bagiye gusambana nyine. Ubwo rero ahita ni indaya yari yaje kwishakishiriza. Ntihagire umuntu Ubwo niba wongera yanze kumukoraho. kumwishyura ahita ayijyana. Nguyu ndereka. Ntumukoreho. Nigeze nguhamagara. Reka nkubaze. Yaje ko kagifite igitsina cye. Yaje agifite turanakoranyishyura n'ibiceri byanjye. Turakorana. Nese Aho cyageze arandeba. Njye ko mfite ibyanjye arambaza ibye gusa. Twabikoze nta n'ikibazo. Agenda nayo njyanye nayizanye. Arambaza ngo ibintu bye ngo bijyagiye kwambara. avuga yuko agenda nayo. Nayizanye. Ngo ngo yari ayifite ngo igihe namwe nanjye ibyo n'ibindeba. Jewe rega ntabwo bashinzwe kujya kureba niba babifite cyangwa batabifite. Cyamera ko agomba kunyishyura. Nave mu rugo rutari urwe. Ndabona ibibazo bikomeye. Muri guhamagara nde? Byose yanciriye imyenda. Arayicaye ni ukuri. Bari banankubise banciyeho n'imyenda. Imyenda barayiciye arankuruye. Do kandi njye nayizanye. Nayizanye. We ngwino nyine bazane, muzane, muzane munsange hano. Ni muri na. Nayo. Nsohokera. Oya. Nayizanye. Ndajyana iki? Ndajyana iki? Birandeba se. Ndajyana iki? Ndaje nze. Ndajyana iki? Ndajyana iki? Njye naguhamagara. Sister, umva sister, we genda. Wowe ibyasi ubifite, wowe icyasi ugifite, wowe icyasi Nyine se ugifite, nimba gifite urambaza. wowe icyasi ugifite. Ndagifite nyine. Nawe yaba urayifite. Yinyereke, yinyereke. Amafaranga Wanyishyuye, ma. ma amafaranga yanjye n'ibyanjye, ibyanjye byose. Amafaranga se ko nayakoreye? Amafaranga nayakoreye we. Ekaze, ekaze. Naze. Ekaze. Buretse tuguhamagara. Rekaze. Mwe muri iki? Mwe mushinzwe iki? Mwe muri abanyamakuru, muyimunsabire. Inyise. Muyimwake. Yego ko. Muyimwake. Inyita umwaka. Naje nayo mfite, mumubaze ko Amashyira yaje hano nayo turebe mfite. ko. Mumbarize ko naje nayo mfite. Mwese navuze ngo mumvire mu rugo Mumbarize rwanjye. ko naje nayo mfite. Munsohokere mu rugo rwanjye. Ndayijyana, ndayijyana, ndayijyana. Haguta icumu. Ndayijyana. Muze. Munsohokere. Mwirwana, mwirwana, mwirwana. Babimbwiye, mumumbarize niba nayo nazanye. Tubwira neza. Mwese ubundi uri kumva. Iri hehe? Irebe, yinyereke. Iyo yijyanye yose wayibonye, igitsina yakijyanye. Kiriya se kinyereke. Ariko noneho Munkure mani bino bintu imbere yanjye. Munkure bino bintu. None mwe mushinzwe iki? Mwe mushinzwe iki? Mushinzwe iki? Kugira ngo mutubwire. Ahantu habaye iki? Wabaye iki? Mada, do sinkubeshye mada, do mumbarize iyi ndaya, yimbarize, yimbarize, nta kintu. Afite n'umugore mwiza. Mfite mada. Byagenze gute? Nayo mfite. Yagiye. Nayo do. Mureke twumvikane. Nguyu arayijyanye, yandogesheje. Reka twumvikane. Basi twumve ibyo ari byo. Umuntu uramuzi? Ndamuzi. Mada. Umugabo wanjye, ariko yaransengereje, akunda kunca inyuma cyane. Ngaho mvuye nawe nakuzengereje ne. Bayijyanye se? Bayijyanye he? Wowe ntabwo urusha ubwiza umugore wanjye wewe, sinana. Caga inyuma se umubaza iki? Nta kintu nanakoze nawe. Ukuntu ufite umugore Pu, mwiza wamushenze. genda. Uraduhereza igitsina cy'umugabo. Nta kintu mfite. Ntabwo byavamo. Nta kido, nta kintu mfite. Uratubwira ukuntu byagenze. Yavuye mu rugo ari muzima? Nawe arabizi. Ngwiki? Nawe urabizi. Uratubwira Nawe uko ujya kumbaza byagenze. ibibaro by'umugabo wawe. Jewe ubu tuvugana, iyi nzu ni iyanjye, akazi nkora n'abaturanyi barakazi. Ndi indaya, ndi indaya. Ukora iki? Ego. Urayinsubiza rero kuva ubyemera. Urabyumva gute kuba umudamu umugabo Kuva arimo ubyemera urayinsubiza. Reka twifashishe muganga, tumuhamagare tumubaze. Muganga, uratangiye nawe muganga. Uyu Nyabaki. niwe muganga muzanye. Mwiriwe. Ninjye muganga. Kazane muganga nde namwishyuye. Nyamuneka twumve, nyamuneka twumve ikibazo muganga. cyacu. Mureke twumve. Ninjye muganga. Ego. Uyu mudamu yangejejeho ikibazo ko afite umugabo umuca inyuma. Njyewe mukorera ibishoboka. Ngo ngwiki? Bo mutuma akantu ka N'ibiki kakungo. wamukoreye bishoboka? Bishoboka, namutumye akungo. Inda yabikoreye. Akajyana iwe, noneho mushiriramo umuti. Urayimpa. Ehe, si wumva ko ari umugore we? Yeee. Umugore we. Gabanya uburaya ahubwo. Ndamubwira Si ubundi agende. abagabo nkamwe mukora mujya mu buraya mushaka iki? Reba umugore mwiza ufite we. None muganga, tubwire wenda, urabona abantu barashagaye, ni abantu benshi cyane. Tubwire ikibazo, urumva yuko ngo Iri hehe? Ikibazo gihari, Iri hehe? uyu yaje kumbaza umuti nk'umuganga wa gihanga. Mvura isha imiti ya kinyarwanda. Mbese ndi umuvuzi wa gihanga. Noneho uyu mugore mutuma icyungo ko umugabo yamushungereje, mushyiriramo umuti, mubwira ko noneho Nabonye naramuzengereje. nabona akabindi kabyina, agapfundikira maze akampamagara. Ntabwo Ubundi ibyo arampamagara. nabyumva. Telefone Njyewe ntabwo nabyumva. Njyewe ntabwo nabyumva, urayima. Telefone ye kuyimennye se? Iyi ni iyanjye, iyi ngiyi nta n'icyo imbwiye, urayima. Yitegereza nyine aho wayitumye iri bu. Reka twumve ibya muganga. Wayimpaye, wayimbiye. Aka ni agatsi, ndagira ngo wenda Ubwo wabona wayimbikije. Uyu utayitwara. Bibiri. Ngaho uwo mugore napfundura. Umugore. Uwo mugore napfundura. Umugore watujyaniye iyawe. Umugore napfundura. Mbaza ngo ibyawe, Yesu we. Ngo ngwiki? Ni imwe yanjye se? Muganga. Muganga. Amafaranga mfasha nsubirane ubuzima bwawe. Ndagufasha, injira mu nzu Dore nta ngufashe. kintu kiri erega. Injira mu nzu ngufashe. Nta kintu kiriho. We, injira mu nzu ngufashe. Zawe urakoze. Ye. Muda, injira mu nzu yawe. Injira mu nzu yawe, terura akakebende kawe. Bo. Ndifuza None ubasabye ko bajya mu nzu. Ikigiye gukurikira, ikigiye gukorwa n'iki? Ubwo ni uko njyewe ngiye kubavura biriya bintu, nkabibakuraho. Ntazongere kumuca inyuma. Noneho ntazongere kumuca inyuma. Rero kubera natwe ko mwaye. Natwe ntabwo turi buve aha ngaha tutaganire nawe, tumenye buryo ki wabikozemo, Oya, nibyo. kuko ibi ngibi ubuse twabyita amahembe, twabyita uburozi? Ndabyemera. Si nko kumuroga uriya mugabo? Oya, nkoresha n'ijambo ry'Imana njyewe, Imana ikampa imbaraga, ibintu bigakorwa. None ubu birafata igihe kingana iki Birafata kuba igihe ugiye gikeya, ni igihe gike, noneho tugahita tugira ibiganiro by'uko Ni Bibiliya? byagenze. Nayo ndayifite. Niyo wakoresheje kugira ngo najya gusambana Abantu igitsina? bose barabibona, barabibona ko cyagarutse. Barabibona. Ye. Kiragarukaho neza. Reka tubareke. Sawa sawa. Muganga ariya ubundi kataza. Yego ko neza. Ari bure, ntacyo afite. Wowe ari nk'umugabo wawe, wamukorera biriya bintu? Ntabwo nabimukorera. None ko n'ubundi umugabo w'iki gihe umubare ubonye atashye, iyo ari ku gasozi aba ari ku gasozi, ntubuze ibyo arimo. Ngo cyabuze? Igitsina cyabuze, ariko numvishe pasiteri ngo agiye kugisubiza. Ubwo rero Buriya pasiteri, njye mfite amatsiko, hari ibindi buze kubaza uriya mugabo. Njye ndi kwibaza ni iki yakoresheje. Aranatubwiye ngo akoresha ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ryemera yuko akorera umuntu ibintu nk'ibyo ngibyo, igitsina Kareka, ibyo ntabwo mbizi. Imbaga y'abantu. Ibyo bajya kuraguza bakoresheje Bibiliya simbizi. Ntabwo iyi ndaya nyikeneye nanjye. Inzu Itazamemukira. zawe ni wowe uyikodesha? Yakosereza umuvandimwe wanjye nanjye sinyikeneye. Urashaka kumwirukana se? Iyi ndaya igomba kwimuka ikajya ahandi hantu, sinyikeneye, sinanayifuza. Ni wowe uyicumbikiye se? Ntabwo nyicumbikiye, nawe icumbitse hose ngomba kuyirukana. Iyi ndaya ntabwo nyikeneye. Tugende tunabibaho. None bimeze gute? Birangiye gute se? Ariko ntabwo bizongera. Ntabwo bizongera, nayibonye, ntabwo bizongera, sibyo? Yabibonye. Ntabwo bizongera. Ni muganga, ni umuganga wawe, nanjye ndamushimira. Birangiye gute? Ntabwo bizongera. Bo, Ntabwo birangiye bizongera. mbahaye umuti Ntabwo bizongera. wo kugira ngo batazongera kongera Ntabwo gucana inyuma. bizongera. Sibyo? Ubwo ni ukuvuga ko umugore yemeye ko ndi umuvuzi. Ntabwo bizongera. Arabyemeye ko abonye umugabo we Nanjye ko yamucaga ndabyemeye. imbere. Ntabwo bizongera. Mugabo wera. Mama, ihangane twumve uko ikibazo Wowe gikemutse. baburetse. Abonye ko umugabo we yamucaga inyuma. Muzongera muce abagore banyu, muze muzinda. None Sibyo? umugore ubu ndi gushaka kugira ngo mbasubize mu buzima bwabo bwari buri, byari bimeze. Bo, ubu ni ukuvuga ko wowe iyi kariso y'umugabo wawe, ubwo ni ukugenda wowe mbo arabibonye, umugore arabibonye ko bimeze. Ubwo mbategetse ko iyi kariso agenda akayimuhanaguza mu maso. Arayimuhanaguza ryari mu maso? Kano kanya. Aka kanya? Yonyine gusa, nta kindi kintu. Yonyine. Oya, nayibonye, ntabwo bizongera. Yagarutse. Ngiyi, ntabwo bizongera, ntabwo bizongera pe. Dore ngiyi, ntabwo Reka turebe ni inyo yaje, reka turebe. Yaje pe. Oya, bihorere mu iriho, yaje, ngiyi, yaje. Umva se. Yaje. Twavugaga Uragaha uyu basambanye aje Mwihangane kumena twumve batubwire. Ibintu birimo. Noneho murahaguruka saa 9 za nijoro. Njyewe ibyo ambwira Mugende byose ndabikora. Mubimene mu mazi atemba kugira ngo Akakungo barajya ngo kuka narimo kumva abantu b'inyuma waruvuze. Akakungo baragaha uyu mugore wasambanye n'umugabo we aje kumena uyu muti uri inyuma. Ndabyemera. Ubwo noneho mbategetse ko akakungo bagatereka imbere y'aho barira, aho ifunguro barifatira. Noneho nibamara kugera icyo gihe, bafate akakungo bakajyane ayo mazi baje kuyamenera hehe? Muri ruhurura. Ubwo bagaruke bunge ubumwe nk'uko bwari. Amazi atemba. Amazi atemba. Njyewe nk'umuganga. Ubwo nibaza gufata ifunguro rya nijoro, bo baragatereka ku meza. Noneho nibafata iryo funguro, barangije kurifata, ubwo bigera igihe bigeze saa 9, baje kukajyana mu mazi amanuka. Turabikora. None mugabo, watubwiye ko wifashisha Bibiliya. Yewe, nifashisha Bibiliya. Ese Bibiliya, wenda tugiye ku ijambo ry'Imana, Bibiliya ni gute ushobora gukoresha Bibiliya noneho igitsina cy'umuntu kikaba cyabura, mugakoresha n'iyi migenzo ndimo kubona? Njyewe Mumubaze, njyewe mumubaze. ntabwo njya inyuma ya Bibiliya, kuko njyewe ndi umuvuzi wa gakondo. Iwacu niko bahoze bavura, kandi kugeza na n'ubu ngubu baracyavura. Harimo abari mu mashuri ari byo biga, nibyo umuryango wacu usanzwe wiga na n'ubu kugeza n'ubu. Ubu rero njyewe ndi umuvuzi wa gakondo usanzwe, kandi sinjya inyuma ya Bibiliya. Ufite ahantu ubarizwa cyangwa ukora ku giti cyawe, uba uri wenyine, cyangwa ufite ivuriro? Njyewe mfite ahantu mbarizwa, ariko nkora ku giti cyanjye njyenyine. None iryo jambo riri muri Bibiliya warutubwiye ni rimeze Ijambo gute? riri muri Bibiliya riri mu Gutegeka kwa Kabiri. Yego, tumera Gutegeka kwa Kabiri, umurongo Mu Gutegeka kwa Kabiri, ahantu ampaye ndi kubona yashyize akamenyetso, haranditse ngo: "Muri mwebwe ntihazaboneke ucisha umuhungu we cyangwa umukobwa we mu muriro, cyangwa ukora iby'abapfumu, cyangwa ucisha ibicu, cyangwa se umupfumu cyangwa umurozi." None hari n'ahandi yashyize akamenyetso ndi kubona yashyize, ni mu Kuva, haranditse ngo: "Ntuzemere ko umurozi abaho." Nibyo ndi kubona byanditseho. Murakoze. Ubwo nizo mpamvu njye ntaja inyuma y'Imana yanjye. Ubwo ni ukuvuga ni umuremyi wa twese, niwe umfasha kugira ngo ibi bintu bifatike. None nk'umuntu wenda waba afite ikibazo runaka, urabona ko uyu mubyeyi wamufashije, ariko noneho mu busanzwe uvura abantu ki? Uvura mu buhe buryo? Bo, iyo umuntu ampaye izina rye, nubwo yaba ari kure, urumva, bo njyewe nza kurishyira mu buryo bwanjye bwa gihanga bw'ubuvuzi. Noneho nka N'umuntu mutari kumwe aguha ifoto? Ampa izina rye ku buryo nshobora kumuvura. Ku buryo nk'umuntu waba uri muri Amerika, mu Bwongereza, muri Canada, ashobora kuba afite ikibazo ukamuvura mutari kumwe? Namuvura, apfa kumpa izina rye. None ganga, nk'umuntu aramutse akwifuje kuvugana nawe, yakubona mu buhe buryo? Ok, mfite nimero, ubwo ndi buze kuza kuyibaha kuko mfite ibibazo byinshi bari kunshaka. Hari abarwayi benshi ufite ushaka kujya kuvura? Abarwayi barahari, ni nazo mpamvu mbabwiye ko nimero murayibona. Sawa, murakoze cyane. Murakoze. None ubyakiriye gute? Umva, ngenda byemeye pe, ndemeye, imiti ibaho, ntabwo bizongera. Umugore wanjye ntabwo nzongera kumuca inyuma, ndabimubwiye, nawe nguyu mumubaze. Ni kubera ikibundi wamucaga inyuma wowe ubundi? Umva, njye reka mbibabwire ukuntu njye kubera n'icyubahiro njye nciye bugufi, nabyumve. Nawe aramwenyura. Ntabwo njye nzongera kumuca inyuma pedo, nabyumve. Kuki ubabaza koko? Uno ukuntu ari mwiza koko? Njye reka nkubwire. Ukuntu ari mwiza. Abaturage bavuga ati: "Pfukama," ati: "Pfukama." Aba ngaba rero nabo bazi kotseje umuriro. Chérie, reka nkubwire, reka twigendere, nkwereke, ndagusaba imbabazi, turanabibwira, reka twigendere, reka twigendere, ndakubwira, oya, ntabwo aba bantu twanabashobora. Umva, aba ngaba rwose koko, uriya mugabo, uriya muhungu ni indaya, yagiye ku ndaya, barinda bamutwara Wa muganga yibagiwe. n'umugore mwiza afite koko. Biriya ni ibiki koko? Mundebere koko, namwe koko. Nta byari bikunze kubaho ibintu nka biriya ngo abantu Umva, biriya bakabura ibitsina. bintu tubibonye ubu ngubu rwose, nibwo twabona umuntu ajyana undi igitsina rwose. Sohora. Byadutangaje, twumiwe pe. Igitsina pe kikavaho. Okay, sawa, urakoze cyane. Twumiwe, twumiwe.